Ntiyabashoboye. Na Miki ntiyatworoheye. Ibintu yapfunyitse wabibonye? Migi, ibintu yapfunyitse wabibonye? Na migubwa ntabwo yatuma dutsinda. None ntafite icyo yizeye, afite icyo yizeye. Amacupa yagaragaza iki? Migi ni umurozi. Aya mazi ayamuhaye ngo bigende bite? Ubonye ibyo akora, Puresi Rudasingwa? Migi ni umurozi, icyo tuzize turakibona. Umusifuzi ko yaratanze kuvura ibintu wabihagarara, yaratanze Ariko nabo batsinze. Kera bikuramuzi, ariko biriya bibaye nta kibazo. Akoreye ababyeyi be nyine, akoreye ababyeyi be, birahagije. Ariko tuzahura nabo kandi turacyafite imikino myinshi. Umutoza wacu atweretse umupira, abakinnyi barakina, amahirwe twayabuze, ariko na migakoze. Hanyuma mu kigoye cya shampiyona ntabwo bishoboka. Hasigaye imikino ingahe wese? Ubu imikino 8, imikino 8 isigaye. APR yagiye Huye, APR yagiye Huye.